mwese neza yatandukanye koko n'umuntu wamwambitse impeta wenda byirinze kuba ari official yuko byanze bikunze ngo bishyire hagaragara ariko ntago bari kumwe baratandukanye reka mera ngaho umubwire ngo police sana yihangane bapfuye iki Isaac mwabaga muri kumwe mwaragendanaga urumwe mu bantu wakurikirana ibikorwa bye ukabihuza n'ibya meme mimingira ngabantu baramuzi urawo guri imodoka mwise neza ubwo yabaga miss popularity Isaac byagenze bite n'umukobwa w'umutima umukobwa umeze neza ahubwo buri amimi nyine ya arabyumva nyine to hagize ikiba respect kuri mimi bikaba nyine wenda nkavuga nti birabaye wenda iyo relationship nyine yange na mwise neza irabaye igeze kuri undi rwego abadushyigikira wenda nabo baboneka mu buryo runaka bikaba uramukunda ndamukunda donc na makuru yagiye ajya hanze bavuga yuko yaba twite bavuga yuko ari umpamvu yaba ndetse natandukanye n'umukunzi we byagiye bivugwa byinshi nyine yaratwite abandi bakavuga yuko wowe nka manager we cyase nk'umuntu wari manager we n'ubwo wenda ushobora bishoboka yuko ukiri manager we ndetse na mimi Mirage usanzwe umufashe mu bijyanye n'amafaranga n'imibereho n'ibintu bitandukanye n'amaproje mwamwe arageze mu ruhare mwita donc mwaritambisa hagati y'urukundo rw'aba bombi byaba bimeze Oye kasiye pizo niko nitwerekana izere ko umeze neza cyane kuri kibiganiro bya Max TV wherever you are nizere ko umeze neza no kuri nimbuta umeze neza reka nkwifurize kwihangana no gukomera nyine ubuzima niko umeze uyu mushura ko utameze neza ariko ejo ukaba umeze neza cyane hanyuma wihangane cyane nizere ko rero umeze neza cyane nimba warakoze subscribe turagushimira cyane kwemera kubana natwe hanyuma nimba ukunda ibiganiro byacu kabuta rayikora nawe wayikora nyine kugira ngo tujye tubana kandi tubane neza cyane twicaye rero kuri Semporo ano weza cyane hari ubusitani bwiza cyane ushobora gukora mu byose wifuza wabushaka gukora ubukwe wabushaka gufata amashusho cyangwa se amafoto buri kintu cyose wifuza hari ubusitani bwiza kandi bwinshi cyane ushobora kwisanzura ukamera neza n'abantu bawe ukaryoherwa ukamera neza restaurant ushobora kusukana n'umuntu wawe mu kamera neza no kuruhukira ama office ibintu byose ukeneye hano muri Semporo ushobora kuhabona mu buryo bworoshye abari hirya no hino mwese neza ko umumeze neza cyane ndi kumwe n'umusore usa neza w'inzobe ariko bitari cyane uravuze ngo ndi inzobe yewe none wabuko wabuko gahita yajya ahita nyanga neza abenye ko ndi inzobe kandi yabwiye ngo mvago musigaye none wabaye gikara mubwira yuko ati n'ukugira ngo nyine anyiyumvemo kuko ngo abahungu b'inzobe ngo sinzi nyina n'ukuntu wabivuga ariko ngo mutari serie ya nuko njye wabivuga ariko nyine mwihangane nyine hari ukuntu nyine kakantu nyine baba ko agafondo tetu babaga kubisaho nyine niyo mpamvu mubibona gutya abu ntago ndi inzobe ndi imibiri yombi nk'umumetisi mbese ariko umumetisi nabwo naba nkabije ndasa nka shokora ya shokora mukunda cyane ya ndiyo kurya ni kugira ngo byumvikane neza bibenye biteze cyamva nisaba cyane ibintu ni neza nta kibazo ndashima imana ameze neza iyo umuntu afite ubuzima bwiza iba bibaye buryo n'ubwa mbere y'abantu bakubonye kuri kamera za Max TV sinzi intano handi hantu ndakubona ukora ikiganiro n'ubwa mbere nkubonye ni n'ubwa mbere duhuriye kuri kamera za Max TV kumuntu ugize amahirwe yo kukubona nawe bwa mbere ninde sha reka nkubwize iki kintu reka nyivuge gutyo nabaye inshuro nyinshi inyuma ya kamera cyane pe nta nubwo bigize bavuga ngo turamenya ngo kanaka kanaka amazina yanjye akenshi nakundaga kuvuga na Zake Pro ariko ndabwira umuntu wese umbonye ubunemeye kwigaragaza kuri uyu munsi kuko ni amahirwe agize kuba ngo basi arambonye ubu ni amahirwe agize atazake yakoraga ibiki njye watangiye mfilima gumaguma ahantu ntabwo babizi YouTube zo mu Rwanda ibi byo kuvuga ngo amatayito n'ibiki byose njye wabaga uri behind yabyo zihe okay navuga yakunze kumenyekana cyane sinzi niba nabivuga we nta kibazo saka zese uzara umuntu bakakuvuga ko yakoze muri MTN cyangwa yakoze yakoze kuri Max abazi cyane ya Philipita ikizi gitrending agikorera ibiganiro mu Isango Star inje babikoraga okay utundi tuntu abantu baba bazi ni ututuntu tugenda dukataka se tugenda dusetsa inje wadukoraga ariko ikintu gihari naba ndogereta kakanya izina ryanjye ntabwo nigeze ndigaragaza ngo rishyire hanze
niyo mpamvu akaganya abantu bambonye kuri Max TV avuga ati bahimana icyubahiro bavuga ati cyakoze hari umuntu tubonye umuntu umwe wakoreye wenyine sibwo birahagije kuba okay mvuze n'undi yago nayo naramukoreye ndumva rebo abantu navuga ngo babazwe cyane kuko abandi twakoraga mu buryo buri a distance nkurikirana ibikorwa byabo byo ku ma YouTube channel ariko abo nabo nabashe kuvuga ngo najye inyuma ya kamera nkaba shooting sebo bagabo bose kwa bakoreye bakabiri n'abantu bakomeye cyane muri showbiz nyarwanda ndetse no kuri YouTube hano mu Rwanda batandukaniye ke buri wese buriya abafite umwihariko we bitewe nuko umuntu ukorana n'umuntu ariko tu bahuriye ku kantu harakantu bahuriyeho abari abatipe mva bari yumva byahatari ukuntu barastresa bakoresha nk'amapunda you know ipunda akoje nk'amapunda umuntu ayibaza ati yakuye umuntu akoresha gutya bitebye kwibaza ati stress cyane ucano ugira gutya abana yo kumana bro muri abo babiri si utera stress nyinshi cyane kabisa kurenza undi ninde utera stress yici cyane Eva pita dagusabye sibyo cyakoze sibyo ya karakazi karakazi kandi agombaga kuba stressed ubitewe nyine ariko pita kabisa narugo chaka kubyibuka yimba numva yindwe babisize kavuga di wi pita babarira babarira ariko numuntu wanje ndamwubaha ya it's my big brother niyumve ko bimeze gutya ariko yarankoresheje ndavuga nti cyakoze ti bro tugomba gukora nararaga amajoro menshi cyane avuga nakoreka nta kundi nyine ni kwa kuba muri Kigali umva nanye nari nkigera muri Kigali kugira ngo ncakishe abantu reka ngira icyo nubaka basi aba bagabo babiri rero ni bamwe mu bagabo bakomeye cyane muri industry hano mu Rwanda no mu karere muri rusangira nubwo natinya kubivuga ubashimira iki nk'abantu mwakoranye cyangwa se nk'abantu wanyuze imbere urakoze cyane umbere ikibazo cyiza ikintu naba okay wenda mpere kuri yago ntabwo twakoranye igihe kirekire ariko nka Peter icyo namushimira umva yampaye ama connection menshi kuvuga ngo namenyanye na runaka nabo bose nziranye nabo baba ari abastare mu buryo butandukanye abo twegeze guhura ni Peter kuko ambwiye hagati wowe igaragaze kuko ndabyibuka nigize gura na King James mwa ndamubwira nti Peter ampa microphone kuri ndimo ndamushootinga on air arambwira ati gira icyo ubaza King James ama iyo opportunity ndamubwira nti Je King James ndagira ngo uzampakaze imbe nagukorera mu buryo nyine niba rwo gushutinga ama video cyangwa gukora udu highlight ati uzagire uzampakaze you know ikintu cyo namusabye nicyo kintu nyine pita nashaka kumukuraho aya ma connection yagiye ampuza n'abantu menyana n'abantu benshi batandukanye wenda sinabarondora abo ni benshi ariko umustare wese wamugeze mu maso twaravuganye tukaganira akavuga ati vugana nawe mumenyane nta kibazo okay karagaciye makunga akorera wari kiri kwibwira abantu amazina ibyo biro bihagije ubundi dukomeze n'ikiganiro n'impamvu urahangaho uyu munsi impamvu ndahangaho rero oya reka duhere kumaze amazina yanjye ni umukiza Enoke ariko iryo zina nyinde ndya niri kuranga muntu mumba bari rese ibyo Enoke Enoke atavuga ngo ndagiye muri bibiliya nkavuga nti please nje ni muntu ari impamaga ndambuga nti mwamba bari iryo zina nturivuge nje ari nje abivuga nkavuga nti se uturangwiranga muntu yanjye nateranga muntu nkavuga nti yanga muntu yanjye ari turagwe se amani azake pro uki bivuga gutyo basi guko niyo zina nimbo negeza vuba nti reka ndyubake n'ubwo byo dashaka kwitwa izina rya ntago navuga ngo izina uziko ari nko kwanga uvuka oya icyo kintu ntago aricyo wenda gutekereza vuba ngo ntago ndi proud yaryo sibyo ariko hari ukuntu umuntu ashaka kubaka ikintu sibyo niyo mvuza nti nshaka kubaka etage imeze gutya ntago nzaza kuko wenda ngo nubake ngo yandi ngo kanaka yubatse cyangwa mu buryo runaka cyangwa ngo niyitire ikindi kintu runaka ahubwo ngerageza kuvuga nti okay reka nchaka rya zina rizayo ryorohera abantu mu buryo niko hakuba wati ni buri muryango ngushyize aha winano uhindura nka ushyirano kugira ngo abantu bashe kwinjira neza niki kintu natwe tugeze kubaka rero hati ni umuntu avuze ngo azake pro hazaza n'undi uvuga ngo azake pro nabari abose rega itwana nakora amazina ntavuze nyavuze kuri screen bazantuka bazamerera nakavuga ati ati oya ariko nyine nicyo dushaka kuvuga ngo kubaka izina si umukino hari umuhanzi wabivuze natwe rero tujya ngo rya zina nyine ryoroha kugira ngo abantu bashe kwisanisha nabo cyane uvuga ati karoroshye cyane
Urera akaba ari Azake ino ikimwese byo ngo mwahura n'ibibazo bikomeye cyane twiceye kuri hano muri Semporano hasa neza hano weza cyane ushobora gukenera buri kimwe cyose yaba jardin hano wakorera ubukwe hano wafatira amafoto ibyumba byiza restaurant n'ibintu byose bitandukanye ushobora gukenera nyine kugira ngo ubuzima bwawe bube bumeze neza cyane Kigali niho twiceye hano hasa neza cyane tugiye kuganira ni na Azake none se azama kuri rino none azo twatangiye ugiye ko abantu ba Max TV nabashibe cyane arabaje ngo abakuru ibi byose bwo ndavuze ubwo rero ndavuga ati abakuru ameza none twatangiye none yewe nokuri amakuru yanjye neza meze neza urabona fit ndimo nashyira akantu gake gakeye nubwo ubona gutya akarimo karaza karimo karaza nuko ubona gutya nyine yari nijoro ntago kagaragara neza ariko kumanga yo duhuye n'umuntu abana avuga ati cyakoze ya marura mu nibogari wa musore ukora jugujugu nimbogo ari guseka yumiwe numwe mu basore nange nkunda njya kurwana urara ubu pape wake na warabize uda uvuga ngo aharudi naba hari buriye bavuga ati tukudagura bundi kumugoroba bakagoroba akabasore kuko na ukuntu ngana nawe akaba ariko ngana niko yatambwira ati mva tugomba guhura abantu bakunda guseka bazarebe kuri Instagram yitwa Redemptus bajye bisekera so hanyuma rero abantu bagiye babona makuru menshi cyane bagiye bayumva bagiye babona mu bitangazamakuru bitandukanye mwese neza Josiane yatandukanye n'umukunzi we nyuma yo kubona amafoto yambitswe meta abantu bagategereza ubukwe bakabibura uyu munsi nibwo abantu bagiye kumenya ukuri kwabyo reka duhere aho ngaho mwese neza n'umukunzi we baratandukanye bapfuye iki mbajije ikibazo gikomeye cyane sibyo n'ikibazo kimaze nigiye mu bantu mu byukuri gikomeye cyane abantu bakeneye kumenya ukuri kwacyo byagenze bite abantu barashaka ukuri kwa mwise neza bagiye bakubona uri kumwe nawe ahantu henshi cyane mu mafoto bagiye bakubona mu bikorwa byiwe byinshi cyane bagiye bakubona mu bikorwa bya Mimi Mimi wamufashije wamugure n'imodoka bagiye bakubona nawe kenshi cyane bagiye abantu benshi cyane nyine bababona na mafoto hirya no hino uri numwe mu bantu bafite ukuri kwabyo ku uyu munsi mwese neza yatandukanye koko n'umuntu wamwambitse impeta wenda byirinze kuba ari official yuko byanze bikunze ngo bishyire hagaragara ariko ntago bari kumwe baratandukanye e kamera ngaho umubwire ngo pole sana yihangane bapfuye iki Isaac mwabaga muri kumwe mwaragendanaga urumwe mu bantu wakurikirana ibikorwa bye ukabihuza n'ibya Mimi Mimi ngiranga abantu baramuzi urawaguriye imodoka mwise neza ubwo yabaga Miss Popularity Isaac byagenze bite oya iki kintu wenda nkuko warukimbashije reka nyivage gutya buriya hari ukuntu umuntu wenda mwa muri kumwe sibyo muganira ariko hari byo aca ku ruhande bitewe kavuga ati koke okay ashobora kuba navuga wenda mu kibazo cye runaka ntago kijya deep kavuga ati niba umuntu twaturi kumwe sibyo igihe kikaba gishize mu gihe runaka sibyo none se ubugitegereje iki kuko agakanya ubu waba radio kuva ati mwise neza yemeze bite just yatavuga ati ngwino ubu kandidatire yayakira aya ntuzo yakira undi hari ikintu bavuga ngo yutinze ngo birapfa sibyo niyo umuntu avuga ngo amezi berwa mukwa munane last year ariko tugeze mu mwaka urinda gushira ubwo se umukobwa se uramuzirika se nta mpamvu yo kuzirika umuntu sibyo kuvuga ngo kumwambika impeta bira ni ibintu bishira sibyo nanjye nagenda nkavuga nti Josie yabimeze bite nkuko arivuga ngo amafoto ni iki Angano turibuze kuhagera. Urumwe mu bantu babaga bari kumwe cyane n'iyi couple binavugwa yuko urumwe mu bantu bageze uruhare mu guhura n'aba bantu yaba umukunzi wa mwise neza batandukanye ndetse na mwise neza wagize mu ruhare mu guhura nabo. Wahuraga nabo n'ubundi bakundana wanahuraga nabo batandukana. Ku makuru wenda wakuye ku ruhande cyangwa se mu byo wabonaga utekereza ko baba barapfuye iki? Nyitegereza. Mba aba bantu rero baze kunyumva neza buriya abasore bose tujyake buryo abanyarwanda bakunda umuntu uvugisha kuri nange reka mbivuge gutyo sibyo kandi ntibanyumve nabe babyumve nk'ukuri sibyo bande batakumva nabe ebo nyine donc abatandukanye abatandukanye ariko reka abanyarwanda nyine mbabwiza ukuri buriya kuvuga ngo umusore n'umuhungu baraziranye haba harimo ibintu byinshi cyane umuntu ashobora kuza as a purpose
yabona ikemutse akahita yigendera bitewe urumva rero ibyo akenshi hariho biba bishingiye nicyo kinyo gishingiyeho bitewe na gahunda y'umuntu abafite niba nkeneye yuko business yangira aninga ndaza nyine kugira ngo niba nashaka kwiraninga wankubita amafaranga tongera kuvugana se data nigendera urumva ntago nza ngo nkubwize ukuri ngo nkubwire ngo ngo rero ngo urabona rero ngo ibintu ngo byaranze ngo niki ahubwo arakwihorera nyine ubuse akakanya sibyo niba bavuga ngo wenda bari kumwe akakanya mwise neza nabwo ko taki proud say akanya na posta ashobora gupostinga reka no ntashobora yarwana niki fatise umusore ari mubiki nyine niba abasore bibaho babasore bajya gutereta agasanga amazi imyaka ingahe imyaka 7 none sibyo bintu nibiki none sayiza aba bantu babiri mu byukuri urabazi murazanye cyane ninde muri bo hano hagati ya babiri wafashe umwanzuro wo kuvanga ibintu reka birangira nakenshi bituruka ku musore buriya umukobwa nta ruhare yabigiramo kuko akenshi buriya umuhungu abateye intambwe akaza gupropose umukobwa yapropose umukobwa akemera bivuze ngo umukobwa abari ready isaha ku isaha yavuga ati ndaje ariko umuhungu wenyine yavuga ati byanze ndumva byanze tubushoboze bushaka kuba bwana buze ati ntago byoroshye bivugwa yuko uyu musore wakundanaga na mwise neza hari inyungu yaramukeneyeho mu kumufasha kumenyekana no kumenyekanisha ibikorwa bya Kigali hari nayo mpamvu yafashe umwanzuro wo kumwambika impeta nubundi ndacyaka kugaruka ayo makuru yaba ameze gute ibyo biruragombye kubikomozaho cyane sibyo bivuga gutyo nyine nabwiye ngo hari umuntu wese akunda rubundo azi papasi sivyo afite cyamukeneyeho niba aramaze rero kukibona sivyo avuga ati business yanjye rifite ziradinge nuri zare cyamukeneye iki ntaje kimukeneyeho uramwana umukobwa yaratubabaje cyane ya na mimi raje nyine byamugezeho ukuntu arabibona tukaganira akambwira ati se dukora iki ko ndavuga nti reka dutegereze gato gukora kirahare Ndi buze kuhagera icyo gukora ati buretse wowe mimi miraje cyo gukora ndakizi kirahari ati igisubizo kizabonega hagati aho ngaho bano bantu babiri kubera iki bahuye bate wari uhari ndacyagaruka bahuye bate ninde wasabye undi rukundo ninde wa icyo kintu ndakivuga gutya ni ikintu cyanambabaje bajya no guhura usibye kubimenya mu minota ya nyuma ati kuko afite runaka sibyo sinigeze mbimenya icyo kintu niko kuri barakumpishe urumva ndavuga ngo byanze bikunze hari ukuntu ubundi uzareba burya hari ukuntu umuntu yari proud yawe hari ukuntu amenyekanisha inshuti za akavuga ati se vugana nabandi ese mbandi bandi nyine urabizi urumva akavuga ati se mimi akaba yambaza ati se ku uyu muntu tuziranye yari inshuti yanjye kuki atambwira ati bimeze bitya meme nta na poste zari zihari ariko urumva ko ikintu cy'umuhungu yakoze ibyo byose yaravuga ati ntabwo nshaka ko bigaragara kugira ngo abikore kabusinga rimwe ubundi ahita yiburira niko byagenze abanyarwanda nibumva kure nyine abikoze mu buryo buri security akavuga ati bana njya kumwambika imeta aho bizagaragara ariko ibindi batavuga ati byamenyekanye gutya yagiye mu rukundo we ryari bimeze bityo ibyo byose barabiduhisha tubimenya finally na mimi yaratarabize na mimi na ntabyo yarazi kuko yaje kumbaza ati se bimeze bite ati se uyu muhungu ati bije bite ko nari nzi ko gahunda yo nditameze gutya mu runaka mu bare bugiraje kuvugisha kuri kwica so ubwo urumva hari proje nyinshi bari bafitanye avuga ati si kuki ibintu bije gutya avuga ati ko ngo ntakundi nyine reka tubyakine nyine tutegereze ariko cyaje kuvamo avuga ati se bimeze bite kuko mu bantu bari bahari mimi yari yemeye akavuga ati ngiye ibi nzabitanga nubwo atigeze abigira abishyira ahagaragara ko ntitwaravuganaga akavuga ati ngiye nta kibazo support zose ibiki byose nzabikora ariko niba ari ubukwe bugende neza agategereza akavuga ati ntacyo wambwira bimeze bite kuko niba ari kuzamubera na marene Mini wari kuzaba marene. Urabizi ni wari kuzamubera marene. Buya ari kuvuga uko byagenda kose njyewe ubuke buri hafi nzaza atanye kumbwira ati dutegure. Mwise neza we rero amaze kwishyira ko ubukwe buhari. Ubundi bagomba kwabwara nabaye. Kagwa guhara naragiye. None ubwo sinzi rero. Mbategereje iki. Ubuke twagwa twarabutashye. Kuki ubuke butatashye? Yewe gaye ndababaye nibana polisane polisane cyane kabisa polisane hanyuma se mwise neza uyu munsi abivuga iki
iyo umuntu agerageje kuganira nawe ku by'urukundo ese yumva bazasubirana byamaze kurangira buri wese yanyuze inzira ze bigeze akanya mwise neza umubashije yatakubwira ati umusore arahari ariko urumva umuntu agiza kwiproteje ukuntu kugira ngo nyine adatangaza uyu muryo runaka ahantu ndatayibona gutya akavuga ati umukobwa yatewe inda araseba niho useba umuhungu ntaseba nabira byo kuvuga ngo yagenda rero sibyo urumva nawe abati yavuga ati iki kintu kigaragare gutya akavuga ati no bitewe ntago ari sawa nawe rero yagize kukirinda ntago yazamwa ngo wagiye gutangaza ukuri cyangwa ugiye gutewe n'igihe kizagera wenda sinzi wenda runaka bitewe avuga ati wenda ibintu byaranze ariko nawe kwa kundi ariko nabategereje kubona ati yenda ari makuru avuga yuko kuba mwise neza yabatwita ari byo bimuzitera bigatuma aterekura no muhungu ate atarekura no muhungu ngo amureka agende kandi yabatwita oya okay ubwo ndoko na makuru yagiye ajya hanze bavuga yuko yabatwite bavuga yuko ari umpamvu yaba ndetse natandukanye n'umukunzi we byagiye bivugwa byinshi nyine yaratwite abandi bakavuga yuko wowe nka manager we cyase nk'umuntu wari manager we n'ubu wende ushobora kwikira manager we ndetse na Mimi Mirage usanzwe umufashe mu bijyanye n'amafaranga n'imibereho n'ibintu bitandukanye n'amaproje mwamwe arageze mu ruhare mwita ndoko mwari tambisa hagati y'urukundo rw'ababombe byaba bimeze oya iki kintu cyo ntago twigeze tukitambikamo twebwe twarabirebereraga bavuga ati niko byagenze ntabwo reka dutegereze nyine turebe feedback icyo bizabyara ariko twebwe nyine icyo twamwifurizaga hari byinshi birenze birenze kuba se yari kwibanira n'uwo yakundaga oya rega ureba aka kanya hari ukuntu umuntu yavuga ati icyo dushaka vati banza utere imbere basi mu buryo runaka kuba ngo gushaka ntago tubyanze ariko hari ukuvuga ngo hari projet hari imishinga myinshi bihari kuvuga ati iyi mishinga niza hakazamo nibyo ntabwo ibyo bizakunda bitewe abati yagombaga kureka avuga ati tubanze dukora ibi ibintu birangire niba ari iryo terambere rize mu buryo runaka uyu mugabo bizaze ariko hari aho ati tubona ibintu birabaye tuvuga ati okay ubwo nta kibazo reka tumufashirize muri ibyo turi ko ari cyo byakunda ariko kakanya tubabaye yuko nibyo kuba ari kumwe nawe ntacyo yigeze bibyara basaga gato uvuga ati ese ari kumwe nawe none ntibari kumwe nizo projet ntazabaye none se zaba gute icyo gihe turategereje uvuga ati ese kuki ibintu n'ibi n'ibitabo atari kumwe n'umugabo ari kumwe n'umugabo kandi umugabo nawe ntibari kumwe kandi ntibari kumwe kuko se manje numva bintu n'agahinda kwanza cyamana yihangane kabisa ntabwo biba byoroshye ntabwo ari birababaje kandi mwihangane cyane n'abakunzi bamwise neza bihangane ntabwo ari ubwa mbere abantu baba bumvise nyine yuko umuntu umukobwa abengwa cyangwa se umusore akabengwa hari abantu bajyaga bibaza nuko atwite nuko mwabyitambitsemo nuko mwise neza amafaranga bari bamwiteza atabonetse imodoka nta yavuze yuko afite umusore yaraje arayibura imiryango yabyitambitsemo nyine abantu bagiye bavuga byinshi ariko ngira ngo abanyarwanda naho biyumviye ukuri umusore yafashe umwanzuro nyine aravuga ati umukobwa ibyo nari mukeneye narabibonye reka dutandukane biza kurangira ntabwo ari ubwa mbere abantu babubonye umujyanama cyangwa se manager akunda n'uwagiye akundana cyangwa se ashakana n'uwagiye inama abantu bagiye babona udufoto twawe bati nyuma yuko mwise neza atandukanye n'uwa mwambitse impeta ubu ari mu rukundo na manager wewe manager ibyo byo ukuri kwabyo ni ukuwe oya ibyo kuvuga wenda by'amafoto okay amafoto yenda ashobora kwivugira ibintu byinshi bitewe n'uko umuntu yarebye cyangwa sibyo ariko kuba wenda irration yazamo ntago nabihakana kuba bitaba sibyo kuko ntago navuga ngo ni umukobwa ugahita cyangwa umukobwa mu buryo runaka ni umukobwa w'umutima umukobwa umeze neza ahubwo buriya Mimi nyine arabyumva nyine tu hagize ikiba respect kuri Mimi bikaba nyine wenda nkavuga nti birabaye wenda iyo relationship nyine yanjye namwise neza irabaye igeze ku rundi rwego abadushyigikira wenda nabo baboneka mu buryo runaka bikaba nyago bivuze ngo ntago byabitunguranye umunsi ubaye uri mu rukundo namwise neza ntibyatungurana gute kandi tuvugana tunavuga ngo dusohokera dufata akantu tugasohokana niwe wenda niyo amafoto yaba agaragara ntago byatungurana uracyari manager we ndumuneho hafi basi ndumuneho hafi reka nyamara tubireke ndumuneho hafi kuko igihe cyinshi nyine turabonana tukaganira umuntu we wabi cya bintu byaje gukomera kuba Mimi yumvise kuri mu rukundo namwise neza
yabyakira gute umva ndakeka umva byamushimisha cyane ya bintu bavuze ko mwasenye urukundo rwa mwise neza kugira ngo mwigarurire amakuru yabari ndakeka ya cerebura ya cerebura cyane yakumva ko byaze bikunze inuno akavuga ati ibintu biri gutya oya reka tujye arukuru buravuga ati biro ndimo ndabirebera hafi sinzi ko wenda ngo bya biri kure bataka ibintu byo noho biri hafi ubihuye na mwise neza nk'umuntu muba hafi nk'umuntu we wa hafi nk'uko wabyivugiye ubona yaramaze kwakira ko yatandukanye n'uwo muntu arishimiye iyo muri kumwe nyene nk'umuntu usanga utarahuye n'igikomere cyo kubura uwo yakundaga nta kibazo bafite bamwenyura nta kibazo yishimye ati ndumva feelings zanjye umuntu ukugaragaza feelings ze uvuga ati nta kibazo uryo uri kumwe n'umuntu ntifunge ntiyagire gute bati dukora ka tugire gutya bati nta kibazo umva nta kibazo ugerageje kumuganiriza ku hahiseho n'umukunzi we bigenda bite ibyo ntago ninda kwimuganizaho cyane hari ukuntu umuntu ashaka kudasubiza muri ya mudu akavuga ati tibyo n'undo no nta chako tubivugaho uyu munsi mwise neza birashoboka yuko mwa muri mu rukundo kandi rega mu rurimo amakuru yagiye ajya hanze burya ntandi uri vugira ubusa uramukunda ndamukunda nizo bajije ko kunda umuntu ni ibintu sinzi wadukubimbajemo yakubaza nk'umuntu nyine wakubira umugore nkuko nayo byari meze mwise neza nawe uramukunda ndamukunda nawe uragukunda se yagenda kuba bango ariko nayo byanze bikunze ntago yabanyanga kuko yubwiye umuntu kamubwira ati ese ndagukeneye ese ndagushaka muri ubu buryo akaza ntisavuga ko umuntu akwanga Ubukwe buratashye oya ibyo wenda tubyihorere reka dutegereze abantu ko abanyarwanda bazibonera gukoresha ni ukuri kwibona byabishimije mwise neza abanyarwanda baramukunze abanyarwanda baramukunda inkuru ye yo kubera atandukanye n'uwo yakundaga yarababaje uyu munsi nyine yongeye kwita ajya mu rukundo nyine n'ubundi abanyarwanda bya bashimisha reka nabyo tubitega amaso nimba mukundana se ko bizamenyekana kandi uko bigaragara biragaragara nkaho rwose nicyo ukundira mwise neza mu buzima busanzwe gurike uko agaragara mu mico n'imyifatire umukobwa utuje cyane kuno aracyafite cya kintu navuga ngo aho ngo rukundo ngo abanyarwanda ngo bakira babagaho bafite wa muco wa kera mu buryo no mu myitwarire ya ubona ko iki kintu agifite cyane uko agaragara hano inyuma n'icyo kunda look y'umusatsi gasatsi ke uragakunda cyane afite umusatsi umeze neza agasatsi iri kukareba uvuga ati ndagowe sivuze wenda wayiki ibintu ariko luke nyine ku mutwe barisawa ntabwo duheruka ibikorwa byawe nka manage ndetse na meme na mwise neza abantu bagiye bababonana muri ya gahunda yashyushye cyane yo kumugurira imodoka nubwo atayiguze mwamuha amafaranga wenda yajyana mu cyaro yigurira ifamu y'inkashyira hariya so ibikorwa byanyu na mwise neza nk'abantu muba hafi nawe nk'abantu mukora icyo kwa kanya turimo turateganya gukora ni ibikorwa bya Meme Mirage ashaka gufungura hari amashopu ashaka gufungura sinzi niba abantu bazi McDonald's ikora nk'ama KFC nyine biranyine niko navuga uko ama food delivery ama food delivery ashaka nyine kuba yabizana mu Rwanda mu kubyamamaza tugakoresha mwise neza nyine kugira ngo abantu nyine babimenye nyine iki kintu gahunda niyo nyine ihari muri iyi minsi nyine duhugiyeho umva se bizakorohera kubana hafi donc gukorana n'umuntu none bisa nkaho muri mu rukundo bya nyabyo burya icyambere wa magare ni uko umuntu waba ngo guhuza nyine burya bibana byiza nyine iyo umuntu uvuga ati hari uko ari hagati yanyu nyine nta kibazo nyine uko mwiyumvanamo bitewe biba ari byiza cyane ok Mimi abanyarwanda nawe baramukunda baba banamukumbuye bashize igihe kirekire batamubona mu Rwanda ryari rero Mimi bitewe n'ibibazo wenda by'amakorona niyo mukaba bigenjeje gakeya kuko buriya iburayi birimo biragorana cyane hari usanga amalockdown agihari bakabafunga gutyo ukuntu ariko uyu mwaka ntabwo wazajya kurangira atageze mu Rwanda
Ushyigikira ushyigikira ibyo bikorwa cyane rwose. Ese mwise neza imodoka yarayiguze? Iyo kintu wakivuze imodoka nkuko bavuga ni amafaranga barayamuhaye mu itangazamakuru barabibonye. Abajyaga bamubona no ku modoka ihagazeho kandi ntayo rwose. Ubu ushobora kwenda ishobora kuba irimo irakorana na taxi voiture ntawamenya cyangwa wenda nta. Yarayiguze ikibazo cyabazaga imodoka yarayiguze? Imodoka yarayiguze. Kuri chita igendamo? Kuba atayigendamo wenda byo simbizi kuko akenshi nibyo bintu nakubwiraga kuko iyo tugiye kubonana azana taxi voiture. Okay, ubwo nyine nimbazaje muri taxi voiture uko ugenda kose ubwo niyindi irahari nayo wasanga iri mu kazi cyangwa wasanga ari niyo ngiyo yashyize mu kazi ku taxi ko gutwara abantu nyine tukababana n'abakire birira yabo hano mu mujyi wa Kigali. So turi kugana ku musozo rero. Hari ubundi ukorana gute na Mimi? Na Mimi Mirage umukobwa abanyarwanda bakunda umukire kazi wibereye mu buryo bw'imikoranire vuga ngo ndo dukorana a distance bitewe n'ibikorwa bye kuko afite hari family afite ze family zifasha abantu Mimi Mirage family ibyo bikorwa bye n'ibyo nkunda gukurikirana akambwira ati se twaje gufasha hehe byagenda bite byose nomba mpari amari tukavugana akavuga nti twaje gusura hanaha afashe umuntu runaka ni muri ubwo buryo nyine bw'imikoranire dukorana a distance. So turi kugana ku musozi rero ku mutima hari iki udusubirize mwise neza dusubirize na Mimi umubwire that we love them so much turabakunda cyane kandi nyine turanamukumbuye Mimi hano I Kigali hanyuma na ubwo n'imibanire na mwise neza ene wo mubwire yihangane ariko kuvuga era kubonye nk'umuntu wa hafi nk'uko babivuze aya zamera neza. Oya ibintu ko bimeze sibyo ura ko biri kose ubu bimeze neza ura mukobwa natuze ari mu moko meza oya nigenere iyo message tunagana ku musozi umubwira ati mwisene wiswe neza tuzo ari mu moko ibyo bintu birahagije mwise neza natuze ari mu moko meza hari abantu bamuri hafi tumuri hafi mwise neza urakoze kunyumva. Reka ngushimire cyane Ayiza wakoze cyane n'ukuri kandi kwemera kuganira natwe. Namwe murakoze cyane Max TV turabakunda cyane. Reka rero mushimire cyane Ayiza kenizere ko mwaryowe n'ikiganiro se mwari mukeneye ukuri mwari mukeneye kumva uko byagenze mwari mukeneye kumva uko bimeze of course kasi episode that's my name kabu.